Reka twongere tubasuhuze, tunabifurize kugira ibihe byiza, nshuti bakunzi ba Yosuwa TV. Tuboneyeho kubagezaho amakuru n'inkuru ziri kugenda zivugwa, ariko za nkuru zidasanzwe muri aya masaha. Ndaza kubabwira ko rero umugabo ngo amereye nabi hoteli yarayemo, akarumwa na scorpion ku myanya y'ibanga. Ndaza kandi kubabwira ko mu rusengero ho pasiteri yasohoye nabi mu rusengero umukobwa wari wambaye akajipo kagufi. Ndaza kandi kubabwira ko umugabo yibye ikamyo, birangira inzuki zimwuzuyeho ziramufunga, ndetse hafi yo gupfa. Ku rundi ruhande ariko, abagore babiri bashatse umugabo umwe bahishuye rero uko babanye nk'impanga. Ni ukuvuga ngo hari abagore babiri bashatse umugabo umwe, ubu ngubu bamaze gushyira hanze ibanga ry'uko babanye nk'impanga kandi babanye neza. Reka twongere rero tubahe ikaze mu buryo burambuye, tubabwire ko umugabo amereye nabi hoteli yarayemo, akarumwa na scorpion ku myanya y'ibanga. Umugabo rero mu majyepfo ya California ari kurega hoteli yacumbitse mu ijoro i Las Vegas, avuga ko yarumwe na scorpion ku myanya ye y'ibanga asinziriye muri hoteli. Yitwa Michael Fahashi wo muri Agoura Hills, avuga ko kurumwa n'aka gasimba byamusize mu bubabare bukabije, kandi ko akicuza nyuma y'amezi bibaye. Farashi rero n'umuryango we ubu ngubu bacumbitse muri Venetian Palazzo Tower. Ubu ubwo yarumwaga n'aka gasimba niho yari yacumbitse, ndetse rero gafite ubumara nk'uko yabitangaje. Muri rusange rero icyo twababwira ni uko yagize ati: "Narabyutse mfite ububabare bukabije ku myanya y'ibanga, ntabwo nari nzi icyo ari cyo. Namanuye ikiganza cyanjye kugira ngo numve icyabaye munsi, maze numva ubundi bubabare bukabije." Avuga rero ko yarumwe byibuze inshuro eshatu cyangwa enye ku gasabo k'intanga n'aka gasimba kandi gafite ubumara. Yaje rero no kugasanga hejuru ye kagendagenda. Ubwoko rero nyabwo bw'iyi scorpion ni uburozi bw'ubumara bwayo ifite rero ngo muri rusange ntabwo bwigeze butangazwa, ariko burakarishye kuko bwamubabaje cyane. Yavuriwe rero mu bitaro byaho, maze arega abakozi ba hoteli, avuga ko byarangiye anishyuye icyumba yarayemo. Hoteli yatangaje ko muri rusange itari ibyiteze. Bagize bati: "Iyi hoteli ifite uko yita ku byabaye byose, kandi dushobora kwemeza ko byakurikijwe kuri iki kibazo." Ngayo nguko rero, ntaho bukikera kabiri, urajya kurara muri hoteli ukahurira n'ibibazo. Mu rundi ruhande, cyangwa se ku rundi ruhande, pasiteri yagize gutya asohora nabi umukobwa wari wambaye akajipo kagufi mu rusengero. Ese birakwiye? Reka twumve iby'uyu mupasiteri. Pasiteri uzwi ku izina rya uyu nguyu azwi ku izina cyane muri Kenya witwa Ezekiel Odero, yirukanye umukobwa mu rusengero rwe wari waje muri rusange, ngo nubwo rwari rwuzuye abantu muri rusange, avuga ko yari yambaye nabi. Ezekiel uyu nguyu yari arimo kubwiriza abayoboke be ubwo yabonaga uyu mukobwa wari wambaye akajipo kagufi kagaragaza bimwe mu bice by'umubiri we. Yaramwegereye atangira kumwigisha. Yamubajije niba yambaye nabi kugira ngo agerageze pasiteri. Uyu mukobwa yagerageje kwirwanaho, ariko kwinginga aringinga ngo, ariko kwingingwa kwe ntikumvwa. Pasiteri wari warakaye yahise amubwira ati: "Toka kwa kanisa yangu", va mu itorero ryanjye mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ujye guhindura iyo jipo. Niba utayihinduye ntuzongere kugaruka muri iri torero ryanjye. Nta kundi uyu mukobwa yari kubigenza uretse gusohoka mu itorero rye. Yarasohotse aragenda. Ese ibi birakwiye, kuba umuntu yajya gusenga yambaye umwenda runaka, umupasiteri cyangwa se umuyobozi w'itorero akamwirukana yitwaje imyenda yambaye? Muduhe ibitekerezo. Ku rundi ruhande hari umugabo wagize gutya yiba ikamyo, birangira inzuki zimwuzuyeho ziramufunganya neza neza. Uyu nguyu murimo muramubona, dore ni uyu mugabo. Yagize gutya rero, agira gutya ngo mu mashusho adasanzwe yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga, ndetse yagaragaje henshi ko uyu mugabo yagize gutya yiba, ni uwo muri Uganda, yiba ikamyo y'abandi, birangira yohererejwe inzuki nyinshi zimubuza kuyijyana. Nyir'ikamyo amaze kuyibura yahise ashakisha umupfumu, amuterereza izi nzuki, birangira zisanze uwayibye mu modoka, zimwuzuraho abura uko atwara, baramufata. Uyu mupfumu rero ngo yakoze imihango itandukanye iganisha ku kugarura ikamyo yibwe, hanyuma yoherereza inzuki uyu mujura. Uyu mujura rero wari wibye iyi kamyo yaje kwatura avuga ko yateguye ubwo bujura muri rusange. Videwo yasangijwe ku mbuga nkoranyambaga yerekana inzuki zuzuye kuri uyu mugabo ukekwaho icyaha. Reka dusoreze utu dukuru twacu dutangaje kuri iyi nkuru y'abagore babiri bashatse umugabo umwe, baza guhishura rero ko babanye neza nk'impanga. Ngaba murababona rwose babanye neza cyane. Icyo twababwira rero, aba bagore b'impanga babiri ngo bahuje umugabo nabo muri Ghana, umwe yitwa Adepa, undi Deja Houston, bashakanye n'umugabo wabo umunsi umwe, bavuze uburyo bafitanye ubucuti n'ubucuti budasanzwe. Aba batatu rero bashakanye mu mpera z'umwaka ushize, ndetse binyuzwa ku rubuga rwa Facebook, aho rero Adepa yavuze ko muri rusange uburyo bwo guhagarara bwo guhangana kwabo bigitangira kwavuyemo ubucuti n'ubuvandimwe. Yagize ati: "Twahuye tumeze nk'aho muri rusange dufite ibibazo bitandukanye," ati "duhanganye ariko dufite intego zimwe. Twabonye ubucuti n'ubuvandimwe, noneho rero ubu ni turi nk'impanga yanjye muri rusange, tubifashijwemo n'umugabo wacu mwiza Michael Houston. Imana rero ihe umugisha urugo rwacu kandi turindire umutekano impanga za Houston." Ku ruhande rwa DJ yaranditse agira ati: "Dufite ikamba ryacu n'imibereho yacu, turi ababiri batandukanye ariko dufite uko duhuza, dufite ibyo dutandukaniyeho, turavugana, turasabana kandi dusabana n'imbabazi, tugakosorana, ubundi tugakomeza urugendo." Hagati aho umugabo wabo yagize icyo avuga ari kuri bumwe mu butumwa bwabo bombi, yandika agira ati: "Nkunda intera mwembi mumaze kugeraho, uko mukemura ibibazo byanyu ntabigizemo uruhare nshobora kwishima cyane. Kubera mwebwe imigisha yanyu yariyongereye cyane muri iyi minsi. Imana ikomeze kuba hamwe natwe, tuzagera kuri byinshi. Amahoro ya Nyagasani akomeze agume kuri twe no mu bazadukomokaho ibihe byose. Amena. Ndabakunda abagore banjye." Ngaho nguko rero, ibintu ntibiba byoroshye hirya no hino ku isi, bameze nk'impanga kandi babanye neza, mu gihe ahandi twumva ngo za gatanya z'urudaca zirwa zisabwa, ariko abangaba bo babanye neza. Ni ijisho rero buri wese akwiye kubahanga cyangwa se bakaba n'ab'icyitegererezo. Ndabashimiye, reka tuze kongera guhura mu masaha ari imbere.